power mu byo tuvuga. Akira urubyaro rwawe mu izina rya Yesu. Akira guhanagurwa amarira. Akira urwo rugo. ni inkuru itunguranye kuri bamwe ariko kandi ni ku bandi ikaba atari inkuru itunguranye. Ku ifungwa rero ry'itorero rya Pst Julienne Kabanda, aho rero itorero Grassroom Ministries riyobowe na Pst Julienne Kabanda ryambuwe ubuzima gatozi aburyemerera gukorera hano mu Rwanda. Sinzi niba muri kubyumva neza, ryambuwe ubuzima gatozi aburyemerera gukorera hano mu Rwanda. Ni itorero Grassroom Ministries. Ndakeka rero abantu benshi baramaze kurimenya, yaba ari abanyarwanda ndetse n'abaturuka hanze, dore ko ari n'abantu baturukaga hanze baje gusengera hano mu Rwanda muri Grassroom Ministries riyobowe na Pst Julienne Kabanda. Uyu munsi rero ku itariki 10 Gicurasi umwaka 2025 nibwo urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rwatangaje ko rwambuye icyemezo cy'ubuzima gatozi Grassroom nka ministeri ya ihuriwemo n'indi miryango. Akaba rero ari icyemezo cyafashwe kubera kutubahiriza amategeko y'imishinga cyangwa se y'imiryango ishingiye ku myemerere. RGB rero yanavuze kandi ko Grassroom Ministries yakunze gukora rero ibikorwa bijyanye no gusenga kandi bikango bihabanye. Urumva, RGB yavuze ko Grassroom Ministries yakunze gukora ibikorwa bijyanye no gusenga kandi bikaba bihabanye n'ibikorwa rero ndetse n'itegeko z'iyi ministeri, nuko rero bigaragara amategeko shingiro yayo. Urwego rw'igihugu rero rw'imiyoborere rwasabye imiryango yose ishingiye ku myemerere ko igomba guha agaciro icyangombwa cy'ubuzima gatozi yahawe ndetse no gukurikiza ibiteganywa n'itegeko ndetse n'amabwiriza bigenga iyi miryango, ikagenzura neza rero ko ibikorwa byayo byose bijyanye n'intego nyamukuru yagaragajwe mu gihe cy'iyandikwa. Iri tangazo rero ryagiraga riti: i Kigali ku wa 10 Gicurasi mwaka 2025 urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ruramenyesha abantu bose ko rwambuye icyemezo cy'ubuzima gatozi Grassroom nka ministeri ihuriwemo n'indi miryango kubera kutubahiriza ibikubiye mu itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere. Grassroom yakunze rero gukora ibikorwa bijyanye no gusenga bikaba bihabanye n'ibikorwa ndetse n'intego z'iyi ministeri nk'uko rero bigaragara mu mategeko nshingiro yayo. Imiryango yose rero yanditswe na RGB isabwa gukora ibikorwa bijyanye n'intego zayo kandi ikagenzura neza ko ibikorwa byayo byose bijyanye n'intego nyamukuru yagaragajwe rero mu gihe cy'iyandikwa. Muri make rero ibyo wagaragaje mu gihe ugiye kwandikisha nibyo bigenderwa. Gukora rero ibikorwa binyuranye n'ibyasabiwe uburenganzira bituma hafatwa ibihano byo mu rwego rw'ubutegetsi, harimo no kwamburwa icyangombwa cy'iyandikwa cyangwa cy'ubuzima gatozi igihe bibaye ngombwa. Urwego rw'igihugu rero rw'imiyoborere ruributsa imiryango yose ishingiye ku myemerere ko igomba guha agaciro icyangombwa cy'ubuzima gatozi yahawe ndetse no gukurikiza ibiteganywa n'itegeko ndetse n'amabwiriza bigenga iyi miryango. Igikorwa rero cyo kugenzura ko amategeko n'amabwiriza byubahirizwa kizakomeza mu rwego rwo guteza imbere umuco wo kubazwa inshingano ndetse no gukurikiza amategeko mu miryango ishingiye ku myemerere. Reka mbanze mbwira abantu mwese kabisa uti bye bye abantu mwakundaga kujya kwa Julienne Kabanda cyangwa se aho bita muri Grassroom Ministries, abantu mwakundaga kujyayo dore ko ni benshi bavuga ubuhamya bugiye butandukanye bw'ibyabayeho ndetse abantu ugasanga ntibabigarukaho neza ukuntu Julienne biriya bintu rwose bikorwa, ugasanga haracyari kwibazwa ku mbaraga cyangwa se ibindi bintu biri inyuma ya Julienne Kabanda. Urumva rero ni danger. Iyi ni ya YouTube channel yacu. Nuko byifashe Pst Julienne Kabanda Paul sana
dore ko RGB yahagaritse itorero rya Pst Julienne Kabanda. Ntutuze utakoze subscribe utarayikinze mu kanya gato kikukumvisha bumwe mu bahanuzi bwagiye butambuka bunyujijwe hariya rwose muri iriya Grace Room, cyangwa se hariya kabisa aho bita kwa Pst Julienne Kabanda, cyangwa se abahita kwa Kabanda. Ni danje nusuze utakoze subscribe utarayikinze cyangwa ngo sharinge kugira ngo tujye dukomeza kubana uko bwije nuko bukeye. No, mva mu rugo njya ku ishuri muri interna. Iyi sinayibonyemo ibintu ku buryo nta kintu kinga nigeze kuva mu rugo. Nari nkiga muri interna muri secondaire mu gatandatu ndimo ndasoza. Mva mu rugo ndataha. Mva mu rugo njya ku ishuri muri interna. Ngezeyo mfata indobo njya kuvoma. Nabonye ibitangaza. Ni naho nigiye iryo somo buri andimaranye igihe. Nagiye kuvoma abana uraza abanyeshuri baba bavoma ari benshi. Nzanye indobo bose bariruka. Mvuze ngo bose bariruka. Bangahe? Bose. Barirutse ndiruka. Ngira ngo babonye nk'inzoka. So uko niruka uwo negera none hakiruka cyane. Umwe atarabango reka kutwegera niho tuhunga. Ngiye muramunga. Aho hantu nari mpamaze imyaka 2 ndumushumba. Njya muri dom. Dortoir yari nini. Nca mu kayira hano hari ibitanda. Uwo nsanze ari marisiga amavuta atarambara. Kwa Pst Julienne Kabanda, cyangwa se abahita kwa Kabanda. Narebye ibitanga ndavuga ni habaye iki? Ntangira guseka. Nari mfite amateraniro umugoro. Fwe habaye. Narumiwe ndatangara. Umukobwa twararanaga ndamwibuka. Beneda yakubise sote. Yari ku gitanda hejuru, twaraga hejuru hari kindi hasi. Ankubise amaso. Araje. Iwawe yaravunitse. Tafukuse ararara he nubundi. So, nyuma ngenda mpamagara uwo umushuti wanjye wari uraho, mbona we ntabwo ampunza araza. Arangati hano hamaze iminsi kuvugiye mu rugo abantu bamwe arabambwira yari itsinda ry'abantu nashaka kuvuga nabo barasenga. Ngo basengaga umwe arahanura. Ahita aravuga ngo Julienne kumbe si umuntu. Ngo si umuntu. Ngo ni shitani yambaye umubiri. Abo bari kumwe batoye wi ati ndabibonye neza. Atuzamwegera azari gitagi kuzimu. Beneda iminsi 2 nari maze mu rugo. Nasanze inkuru no mu batetsi. Nari mfite umushuti wanjye w'amagutuzi dushyushye. Ngenda nkwa akadobo sinzamwibagirwa. Yitwaga Mariko. Ni Mariko navuye mu kiruhuko rero mparaza utuzu harakonje. Ataraje Diamond. Narumiwe. Ndavuga habaye Mariko inshuti yanjye nawe arahonze. Nibwo nabonye ko bikomeye. Fata amasengesho. Ndasengereka. Nanga kujya muri classe kuko animatrice yasambwira ati ntujye kwiga. Guma hano hamwe tubone tumenye iki kibazo ko giteye. Beneda ntago nize. Niriwe